Red Blue JD. Twagarutse mu Rwanda aho dusubiza amaso inyuma tukanyura mu bihe by'ingenzi mu mateka y'ingoma ya Yuhi Musinga umwami w'imyi ingoma akiri umwana agahangana n'umwaduko w'abazungu kandi n'imbere batamworoheye ni radio huguka ku 105.9 FM ngende Jean Pierre Ndekezi ugaruke yarutaganira ugaruke mugore w'ingoma ugaruke mugore mwiza Rwabugira ajya gutanga Yasize atanze Rutarindwa umwami ugomba kumusimbura. Rutarindwa nta nyina yagiraga kuko yari yarishwe na Rwabugira ubwe mu gihe cy'inkota y'Imbirimana Matovu ahorera umugabekazi mu Rurunkwere. Ibi rero byatumye yimana ingoma n'umugabekazi w'umutsindirano Kanjogera. Iri ryabaye ikosa rikomeye kuko byakozwe hirengagijwe ko Kanjogera nawe yari afite umwana w'umuhungu. Ibi nibyo byagejeje igihugu ya Ndabaga bihungabanya ubwami cyane ari nayo nkomoko y'intambara yo ku Rucunshu. Yahitanye umwami Rutarindwa agasimbuzwa Musinga warukiri kibondo nyuma yaho bicikiye ku Rucunshu habahitera bwoba kubagaragazaga ko bababajwe n'ipfa rya Rutarindwa bamwe barishwe abandi baranyagwa ibi bikaba byaravuzweho na Padre Dolacje mu gitabo cye Rwanda cyanditswe mu mwaka w'1959 byanditsweho kandi na Padre Muzungu Bernardin mu gitabo cye L'histoire du Rwanda précolonial yanditse mu mwaka w'1995. Hari abanyamateka bamwe bakunze kuvuga ko ibibazo Musinga yahuye nabyo ku ngoma ye kugera naho aciriwe Kamembe mu 1931 byari nk'umuvumo w'intambara yo ku Rucunshu n'ubwicanyi bwayikurikiye. Bamwe batatinye kuvuga ko bwakozwe na nyina Kanjogera na Nyirarume Kabare. Gusa iyo urebye amateka ya Musinga mu bihe byayo by'ingenzi usanga yarabaye umunyabyago kuva kivuka. Mu gice cya mbere cy'iki kiganiro turareba uburyo Musinga yaragiye kwivuganwa n'ababisha kiri kibondo ubwo yashimutwaga. Mu gice cya kabiri turareba muri make ibibazo byaranze ukwima ingoma kwe. Naho mu gice cya gatatu turasoza tubona ibyo umwami Yuhi Musinga yagiye apfa n'abazungu, aba bakaba barashyitwe bamuta ishyanga inyuma y'ishyamba ndetse akagwa inyuma y'igihugu. Ni ibihe n'amateka kuri Radio Huguka 105.9 FM ngende Jean Pierre Ndekezi. Ku gitekerezo, ikibazo cyangwa icyifuzo wagera kuri iki kiganiro watwandikira kuri email ibihe n'amateka @gmail.com cyangwa kuri Facebook Radio Huguka 105.9 FM bizatugeraho ku buryo bworoshye. Amabyiruka ya Musinga ubwayo ntiyamworoheye kuko habuzeho gato ngo yicwa kiri kibondo. Ubundi Kanjogera yabyaye abana babiri, imfura ye yari Munana. Urupfu rw'uyu Munana ntirwamenyekanye kuko yarabuze baramuheba, yarashimuswe ararigiswa. Uwo mwana bamushimuse ubwo Rwabugiri yari yaratabaye mu Bunyabungo ku gitero cy'ubuntu Buzindu kwa Byaterana. Umwana wa kabiri wa Kanjogera ni Musinga, nawe yari ageze mu kigero cy'imyaka 3 ubwo bamushimutaga nka mukuru we. Bamwibye ari mu gicuku, bamushyize mu giseke kinini bararumanya, babona izi yamayaga bamukuye mwima na mushirarungu kwasi. Baragenze barushye baratura bica akanyota batekera n'agatabi. Bari bazi ko bari hafi kugera ku Kanyaru bakarohamo uwo mwana bakigendera. Hagize hatya haza abajura batahutse, ba bantu bagira ngo ni ababyeyi b'umwana babakurikije igitero. Ubwo babwara batashye bati giseke aho bariruka. Abajura nabo bati twiboneye irindi haho, baterura igiseke barikorera barataha. Reka bazapfundura igiseke basanga harimo umwana wari umaze gusa n'ukebana ijosi. Bamukuyemo baramuhembura bamubaza amazina ye n'ay'ababyeyi be, ababwira ko ari mwene Rwabugiri na Kanjogera. Batangira kugira ubwoba bibaza ukuntu ibwami nibabimenya bizagenda. Abo bantu batoranyije udukoni twiza baratwitwaza, batoranyamo inkoni nye nziza baziteganyiriza umwami. Bagitunguka ku karubanda babwira abahungu b'ibwami batutugeza ku mwami niwe duha inkoni. Babasohojeyo Rwabugira arabakira ashima na za nkoni bamutuye. Hagati aho umwe muri bo yihererana Rwabugira ati nibiheze nkubwire ijambo rikomeye. Mbiherereye abaza umwami ati nta kintu waba warajimije. Umwami ati maze kuzimiza abana babiri muri iyi myaka 3. Umugabo ati natoraguye umwana witwa Musinga. Ubwo twavumbukaga twahuye n'abajura bikoreye igiseke, batubonye bagitaho. Dupfunduye dusangamo umwana, tumubajije amazina atubwira ko yitwa Musinga, akaba ari mwene Rwabugira. Turamufite ni muzima ameze neza. Rwabugira ahita amushyira Kanjogera ati umva ibyo uyu mugabo avuga. Umugabo amusubiramo kwa kundi ababyeyi ba Musinga barishima, basaba ko babasaba icyo bashaka. Nabo basaba inyama zo kurya, babaha inka nyinshi, bababwira ko nizishira bazagaruka bakabaha izindi. Nuko Musinga arokotse urupfu rwamugeza amajanja akiri kibondo. Musinga uyu ibibazo bye ntibyari birangiriye aha kuko yari agiye kuba umwami akiri umwana mu iyimikwa ryabanjirijwe n'intambara yo ku Rucunshu. Iyi ntambara yo ku Rucunshu tukaba tuzayigarukaho birambuye mu biganiro byacu bitaha.
ugaruke kimungenge ugaruke kimugabwenge ugaruka se kwishingaje. Noneho turebe bimwe mu bibazo byakurikiye imiko ritavuzweho rumwe na bose rya Yuhi Musinga. Musinga yabaye umwami akiri muto, bivugwa ko mu gihe cy'imirwano yo ku Rucunshu yari mu kigero cy'imyaka 13. Mu gihe kitari munsi y'imyaka 5 yategekerwaga na nyina Kanjogera na basaza be cyane cyane Kabare. Umwami Yuhi Musinga amaze gukura no gufata ubutegetsi mu ntoki yahuye n'ikibazo gikomeye cyo guhangana n'abazungu. Aba bazungu binjiye ingoma ye batamunyuzeho, ubundi babana bakomanya amahembe kugeza bamwirengeje. Abazungu bazaga ibwami ntibakirwaga na Musinga wari ukiri muto, ahubwo bakirwaga na Nyirarume Kabare cyangwa Musinga bakamusimbuza uwitwaga Mpamarugamba, maze abazungu bagataha bazi ko babonanye n'umwami. Bivugwa ko ubwe yatangiye kubakira afite imyaka 18. Kuri iyo myaka kandi akaba ari nabwo yabonanye na Richard Kant, abanyarwanda bari barahimbye Kanayoge. Uyu bivugwa ko yaje gushyiraho umujyi wa Kigali mu mwaka w'1907. Kabare yaje gupfa mu mwaka w'1911, maze Musinga agenda yigarurira ubutegetsi gahoro gahoro nubwo yategekanaga na nyina umugabekazi Nyirayuhi Kanjogera. Nk'uko twabivuze haruguru, umwami Yuhi Musinga yari akiri umwana, bivuze ko umugabekazi ari we wategekaga by'ukuri. Ni muri icyo gihe abazungu binjiye bigaragara mu butegetsi bw'igihugu. Umudage Captain Bert niwe wamenyesheje ibwami ku Rwanda rugomba kubahiriza amabwiriza bahawe na leta y'Ubudage ko nta yindi leta y'Uburayi igomba kuza mu Rwanda. Bemereye Musinga ko akomeza ubuyobozi nk'umwami kandi bamwemerera ko igihe cyose hari umwanzi uteye u Rwanda bazamurwanirira. Babyemeranyaho ariko nta masezerano yasinywe. Icyo gihe Musinga yari yarashyizwe no mu basirikare b'Ubudage, bamwambika n'ipeti rya kapiteni, byari uburyo bw'icyubahiro. Ntibyatinze mu mwaka w'1912 ingoma ya Musinga mwene Kigeri Rwabugiri itangira guhangana n'ibibazo. Ni muri iyo minsi hadutse umugabo witwa Ndungutse azavuga ko ari mwene Rutarindwa, bityo akaba agomba kuba umwami kuko Musinga yibye ingoma. Yahereye mu turere tw'Umurera n'Ububeruka maze yigira umwami karahava, ashyiraho n'umurwa umeze nka Nyanza aho yari afite abaja, abagaragu, ingabo n'intore, yaturwaga amaturo kandi akavugirizwa ingoma. Uyu mugabo Ndungutse yifatanyije na Rukara rwa Bishingwe n'abasebya ba Nyirantwari bigarurira amajyaruguru y'igihugu, maze Abadage bafasha ibwami nk'uko bari barabisezeranye, bakoresha amasasu abari barigometse baratsindwa. Ibi byatumye Musinga akomeza kureba neza Abadage kugeza batsinzwe mu ntambara ya mbere y'isi, maze u Rwanda rufatwa n'Ububiligi mu mwaka w'1916. Reka rero noneho turebe ibyo Musinga yaje gupfa n'abazungu kugeza bamunyaza ubwami bakamucira inyuma y'igihugu, aho yaje kugwa mu mwaka w'1944. Aho Ababiligi badukiye ntibitwaye nk'Abadage bari bazunguye, baje baka umwami bumwe na bumwe mu burenganzira yari asanzwe afite, harimo n'ubwo kwica no gukiza. Kuba umwami ataragishobora gutanga umusuzuguye cyangwa se undi wese ngo yicwe yabifashe nabi cyane, kuko yahise yumva ko abantu batazongera kumutinya bityo bakazajya bamusuzugura. Mu gihe cy'Ababiligi kandi, Musinga utarakundaga inyigisho z'idini z'abazungu yagiye abona bamwe mu bana b'ibyegera bye bahinduka abakristu bikamubabaza. Abagatolika nabo bakomeje gukaza umurego mu gukwirakwiza za kiliziya, ariko cyane cyane bashaka hagati mu gihugu. Patri Loquendre abanyarwanda bari barahimbye bari Kwenderi na Lieutenant Nordek batoranije agasozi ka Kabgayi, inkingi itajegajega y'ingoma ya misiyoni y'ubukristu mu gihugu. Musenyeri Klas wari umaze kugirwa vicaire apostolique uyobora Rwanda yandikiye musenyeri mukuru wari muri Algeria agira ati: umwami yangurunuka ikintu cyose cyerekeranye n'ubukristu, amashusho n'imisaraba, akabuza abantu kubatizwa no gusezerana mu kiliziya. Yarishimye cyane karahava ubwo mwene nyina Kitatire cya Rwabugiri wari warabatijwe yakubitwaga n'inkuba. Musinga yaraje inyera avuga ko ari Imana y'i Rwanda yamuhani. Musenyeri Leopold Klas yongeye ko abona umwami Musinga ntacyo amaze, ahubwo adindi ziterambere ry'abaturage, kandi ko abona umwami arimo yicukurira umwobo kuko yihaye guhangana n'abamurushije ububasha. Icyifuzo cye kikaba ari cyari kumukura ku ngoma vuba bishoboka. Ntibyatinze tariki ya 5 z'ukwa mbere 1931, guverineri wa Rwanda Urundi Bwana Voisin yandikiye Musenyeri Klas ati: nagerageje guhindura umwami ngagire imyumvire mizima, nasanze umwami adashobotse, bigaragara ko adindiza gahunda zacu n'iterambere ry'abaturage, nkaba nifuza ko yakurwaho agasimbuzwa vuba bishoboka. Ugarukire mu birunyenye magasogari
ni radio guka kujana gata nunibichi chenda FM ikiganiro nibihe n'amateka ngende Jean-Pierre Ndekezi hagata ho ababirigi babashije kwigarurira bamwe mu banyarwanda bakomeye twavuga nka Kayondo rwa Butogo Gishoma nabandi bemeye no kuba banzi b'umwami bifatanya n'abazungu Kayondo yajyaga yirahira agira ati ndi imbabaza amahanga ya Rugina n'ishirangare rya ndubaha ritarangarira ubusa nka Musinga wa Kigeri bigaragara ko yafataga Musinga nk'umuntu w'indangare udashaka kumva niko kandi Musinga nawe yakomezaga kugira ibikorwa byo gukorombereza abazungu abereka ko abanga urunuka ingero zirahari byavuzwe ko witwa Tutuba yarwakirango rwa bushaku bwa rutambuka umugabo wa Karira ka Rwogera yishe umuzungu amugerekaho umuzungukazi Musinga mugabira inka 40 nk'umuntu wabaye intwari ibyo nabyo byarakaje abazungu cyane ariko aho yakojeje agati mu ntozi niba ruwa yandikiye umukobwa w'umushesha mbugu Gertuda wari warashakanye na Leo Rwagataraka wari umaze kubatizwa akoresheje umukarani we Rugenga Manzi yandikiye mushesha mbugu ku itariki 5 Mutarama mu mwaka w'1930 aho yagize ati mvumye umwana wanjye wese uzaba mu Kristo nihagira umuba azaba urumutungo azaba ikiremba niba ari umukobwa azaba ingumba ntazahabwa amata n'umuhutu ntazahabwa amata n'umututsi azavumwe n'umuntu wese uzi kuvuma yashoje agira ati ntugire ngo ndagukinisha nk'umugabo wawe niba ushaka kuba umukristo kugira ngo ushimishe umugabo wawe sinzongera kugukunda na rimwe ndakurahiye mbe nica data Rwabugiri n'imbi byo nkubwiye atari byo nzakwifuriza ikibi cyose kibaho kubera kukwanga nzakwanga nk'uburozi bwishe umuvandimwe wanjye munana nkwange nka mugiga yisha abana banjye munonoze na rudacyahwa uyibuke ko nuramuka ubaye umukristo bizanteranya n'abapadiri ariko ibyo ntacyo bintwaye yari papa wawe umwami w'u Rwanda Yuhi Musinga iyo baruwa igaragara mu gitabo ubumwe bw'abanyarwanda mu mateka yabo igice cya mbere kitwa ubukoroni n'amacakubiri mu Rwanda ni igitabo cyanditswe na Nzeyimana Innocent ku bufatanye na UNESCO iboneka no mu gitabo ibitara mu mateka yo hambere cyanditswe na Zefirini Kagiraneza gukomeza kwanga no gupinga abazungu byaje gutuma umwami Musinga acibwa mu gihugu asimbuzwa umuhungu we Rudahigwa waje no kubatizwa abazungu ariko babanje ibikorwa bimwe na bimwe byo guca Musinga intege no kumuteranya n'abaturage nubwo buri gihe atari ko byabahiraga batangiye kwandika abanyarwanda mu bitabo byitwaga amabuku hashingiwe ku bwoko batangira gushyiraho bamwe mu bahutu nk'abashefu nyuma byaje kugaragara ko abaturage batayoboka neza kuko rubanda rwumviraga irivuze umwami ntabwo rwumviraga irivuze umuzungu gusa batarabikurikizaga bakubitwaga iminani y'ibiboko mu gushyiraho abatware b'abahutu abazungu bari bagamije kugaragaza ko abatutsi babaryamiye bakabaheza mu butegetsi kwari nko kubagumura muri ya politiki ya divise pour régner bivuze kubiba amacakubiri mu bantu ngo ubone uko bategeka bikoroheye gusa gukura Musinga ku ngoma ntibyoroheye abakoloni ntibyari gushoboka ko Musinga bahita bamukura ku ngoma batarabona uwo bazamusimbuza kuko byari byaragaragaye ko abanyarwanda bari bakunze umwami kandi bikaba byari ihame ko umwami asimburwa n'umwana we babonaga batabikoze batyo byatera imvururu mu gihugu amahanga cyane cyane Ubudage bwari bwaramaze kwemerwa kuba umunyamuryango mu nama y'ibihugu bikomeye ku isi bwari kubyuriraho bugasaba ko Ububiligi bwamburwa u Rwanda niyo mpamvu bagombaga kubanza guhitamo hagati y'abana be babiri hari Rwigemera akaba yari yarize mu ishuri ryari ryarashyiriyeho abana b'abatware ry'i Nyanza akorera ubutegetsi bw'ababirigi i Kigali kandi atumvikana na se Musinga yarashyigikiwe na bamwe mu batware nabo batumvikanaga na se bari mu Rwagataraka umukwe wa Musinga na Kayondo Nyirarume utarumvikanaga na Rudahigwa kuko uwo Kayondo yari yarigeze kumunyaga mu mwaka w'1929 undi mwana wa Musinga nanone yari Rudahigwa wari ukunzwe n'abihaye Imana kuko yitondaga kandi akunda gusenga bityo rero ababirigi bifuzaga umukozi ubishoboye naho abihaye Imana bakifuza umukozi w'umukristo w'intangarugero kubera ko Rudahigwa yari ashyigikiwe na Musenyeri Classe kandi nawe akaba yari yarize mu ishuri ry'abana b'abatware byatumye na guverineri wungirije Voisin ndetse na guverineri mukuru wari uwa Kongo Mbirigi yose ariwe Tilikens bemeza ko umwana ugomba gusimbura Musinga ku ngoma aba Rudahigwa icyo gihe Rudahigwa yari umutware w'amarangara kandi ari n'umwigishwa w'iyobokamana i Kabgayi mu 1930 nibwo bemeje gukuraho Musinga maze Musenyeri Classe
mubasha yahabwaga na leta y'ubwami bw'Ububiligi nk'umuntu ujijutse mu by'imyemerere yatoranyije uzasimbura umwami Musinga. Yatoranyije Rudahigwa nk'ugomba gutangira kwigishwa no gutegurirwa kuzasimbura se ku ngoma, ariko jeje Rudahigwa yarabyemeye kandi abigira ibanga. Yahise ajyanwa usumbura kubonana na guverineri ahahirwa ibanga rikomeye ry'uko agiye gusimbura se ku ngoma. Yahise abyemera. Tariki 14 z'ugushyingo 1931, abazungu bahimbye ko hari inama i Kigali zitabirwa n'abatware bose mu gihugu. Bose bagiyeyo, ariko umwami witwa Yuhi, umwami w'umuriro, ntiyagombaga kwambuka imigezi, kandi Musinga yari yarahawe izina ry'ubwami rya Yuhi. Yuhi Musinga, kuko atarakivuga rumwe n'abazungu, we yarasigaye, ntiyagiye muri iyo nama. Hasigaye na Nturo ya Nyirimigabo wenyine. Abazungu b'abasirikari baraje bahambiriza umwami, bamuha amasaha yo kuba atakiri Inyanza, kandi ntiyari kubasha kubarwanya kuko abatware be bari kumurwanirira bari bari i Kigali kure y'Inyanza. Uwo munsi umurongo w'abantu 700 b'ibwami basohoka ibwami berekeza ya Kamembe. Musinga, abagore be, abana be n'abagaragu bikoreye ibintu bitandukanye baboneza Kamembe hafi y'ikiyaga cya Kivu. Musinga yoherejwe Kamembe inyuma y'ishyamba Ishangugu yaje kuba Cyangugu ariyo Rusizi y'ubu ngubu. Abaturage bakomeje gusura umwami no kumushyira amaturo. Nyuma y'imyaka 3 umugabekazi Kanjogera Tende rya Ngobe Nyonga ya Mishenyi Nyirakarago wa Karago Kera Injogera utajomwa mu bakobwa yaje gutabaruka agwika Amembe. Nyuma y'urupfu rwa Kanjogera abazungu bongeye guhambiriza umwami Yuhi Musinga yoherwa i Kongo muri Zaire ahitwa Imoba, aho yaje kugwa tariki 25 Ukuboza umwaka w'1944. Icyo gihe ingoma y'u Rwanda yaramutswaga umuhungu we umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ngibi bimwe mu bihe by'ingenzi byaranze amateka ya Yuhi Musinga n'ingoma ye. Mu kubategurira iki kiganiro twifashije ibitabo byinshi, icya Musenyeri Delipiane, Le Rôle des Missionnaires au Rwanda, cyanditswe mu mwaka w'1946, cyandikirwa Leopoldville, n'ibindi bitabo twavuze mu kiganiro. Naha dushoreje ikiganiro ibihe n'amateka by'uyu munsi. Ku gitekerezo, ikibazo cyangwa icyifuzo wagera kuri iki kiganiro, watwandikira kuri email ibihe n'amateka @gmail.com cyangwa kuri Facebook Radio Huguka 105.9 FM. Bizatugeraho ku buryo bworoshye. Mukomeze kugira ibihe byiza naho ubutaha. Mwari kumwe na Jean-Pierre Ndekezi. Red Blue JD.